wese anwe cyabashije yewe akajya rutoki wanje ibintu byose nitayari nuko mitewere ni oke nubwo ntarayishyo kagira inkuru ese ujya ngo n'igiceri uri bukure hano nta n'igiceri uri butaha cyaca k'igiko uva uva nkubwi ibyo koneza urubyaro ntibabimbaze bireba abagore imfizi ibyara uko ibyagiye numvishije ngo wagushije inka yagiye urumva batazaguhana koko urumva itaryaho iki giko mbese niyo ndi kunywa ceceka ntabwo nakwemera uzi ikimoteri cya nduba kabondo system ni ukuri kw'imana yo mu ijuru ntabwo nakunda umuhungu w'imbwa nka sigara n'umwanda wareka rigendere ni ukuvuga ngo ngiye ubungubu ngo ni ukuvuga ngo ndi umunyamwanda ngo ndi ikimoteri cy'induba ngo ndimo barababeshye ako wambaga nanjye nsigaye ninukira ariko iyi ni isuku nkeya nanjye isuku ngiye kuyigira umuco ariko kugira ngo nanjye abakobwa bajye bankunda nta kundi byagenda abakobwa nazashiduka bose bancitseho ntize nca kure hirya no hino wowe ari ugutwara inda no kurwara sida ubu wahitamo iki koko nk'uko ubibona rwose ntabwo naje niteguye umva ibyo ntubigiremo ikibazo si ibyo kuko ndeba ubu naboneje urubyaro waboneje urubyaro utagira se wowe unaboneje urubyaro utagira se umbonye ubu mba nyigukwikiye ntabwo ndi isuka hanyuma se mama uwakubona mu nzira nyine nzi ko uri umuntu buriya ntabwo ubwiza bagupfanye ubusa ubusitaniye n'inkono yo kwa mucoma ariko arinde Arise Joseline Mbabazi Claudine ntibabyaye babyiranye n'abagabo babo ikindi Claudine arakuruta mana we busubira mwabyarana umva baranderera buriya nababereye umwunganizi ngo iki yes umva njye ntacyo njya mvugana n'abapfuzi sibyo nimba ari ukusenya ingo z'abandi komeza njye n'abapfuzi tumeze gutya mba rero mwabagabo muri inshuti zanjye twasangiraga icupa ariko hari ikintu leta y'u rwanda yahagurukiye ikigi utangiye kuzana ibibazo abagabo bafata abana bari munsi y'imyaka 18 ku mpfu bakabatera inda ni ikibazo gikomeye leta y'u rwanda yahagurukiye wakigabo utangiye kuzana ibibazo aha kandi abana b'imyaka 18 15 nibo baryoha wongere wumve ngo bararyoha kaba aho simushyigikiye niba utabyumva ugiye kunira mu munyururu ntizareke nkuniremo ntuzange murire wa muswa we ariko kabondo ntahe mujyana murapfa iki utwo dukobwa hari utwo twabyaye se mbivuga bivuze ngo nawe ntunshyigikiye ahubwo ntabwo ngushyigikire ndavuze ngo ntaruraramo rwose ntaruraramo uyu munsi urubyiruko rw'ubu rurananiranye koko barivuze ukuri ariko ababi ni abacuruzi b'ibiyobyabwenge
birababaje ariko karibu karibu muraho neza karibu mucari dudu bite byawe niboye kutansuhuza se nse mama sinari mvuye hano njye gusana mu kitwe turimo turaganira tuganira tuganira iki dudu tuganira tuganira iki umuntu akuze iki none ntabwo uri bundarire muri uru rugo niko ibi bintu nzana mu rugo ni ibiki ibi ngibi ntabwo iki ngiki ntabwo ari cunga umuntu ese iyi kokonati iyi kokonati ibi bintu mwimenamo ntabwo ari byo bibishuru mama mbabarira mama mbabarira abantu mama mbabarira iyi ni ngo iyi ngofu yanyowe nande si wowe mbabarira n'umuntu wacu te mama mbabarira mbabarira mubyeyi mbabarira abo bagushuka se narareze kurera neza ari kurangura none rero mama mbabarira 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 None se nakora iki? Umva dudu mbabarira. Mbabarira. Ntabwo ari mwe bashuga dati mwishako bwa. Kwa kanyarutoki muri aho. Kanyaruto kunyihorera ra. Aho mujyana. Uramara. Makuru kanyaruto. Ni meza. Ni karifu. Kanyarutoki rero. Turi mu cyumweru cyahariwe ubuzima. Tuje kureba isuku mu rugo ndetse no ku mubiri akarima k'igikoni kandagira ukarabe ndetse n'ubwiherero mujyana ibindi byose ndabyujuje ariko ubwiherero ufite uramutse ubugezemo ibya saa sita ntiwabirya ndetse n'iby'indi minsi yose kanyaruto bivuze ngo nta bwiherero ugira ahubwo nanjye muzansabire bampa ubufasha nubake ubwiherero kanyaruto tuje ejo bundi wari uri kwibanda ugurira abantu basinze ndetse nawe wasinze uyivuga ngo wagurishije nk'iyagira inka mujyana ku kabari iyo tugezeyo ndasengera nanjye bakansengerera ubuse kano gasozi ndatwa n'aya materasi y'indinganire nabigira ntasengere abantu nabo ngo bansengerere bivuze ngo akabari kakurutira urugo nawe ari wowe mu kabari turya brochette tukarya inkoko twarangiza tukarenzaho byeri naho mu rugo nyirarudoda batetse kawunga n'agasosi k'utunyanya mujyana nawe uri umuntu w'umugabo ari we wahitamo heye mama bebe imana iguhe umugisha ko wampaye icumbi ariko umwana wanjye ararembye utareba gutya rwose ararembye dudu ni ukuri ameze nabi ndumva ari no guhinda umuriro sinzi ikintu n'uko umwana wanjye yabaye nta mituweli ngira ese dudu ko nduzi umwana wawe undi do abyimbyo dutama umusatsi we waracuramye umugaburira iki dudu iyo ngize ahantu nkuru dufaranga nta kindi dushobora kurya ni ubugari n'agasosi k'inyanya nta mashereka ngira umwana wanjye ararira ukarinda bucya nta mashereka nkigira ariko nkeka ko bamuhumanyije umwana wanjye baramuhumanyije nibyo dudu unteye ubwoba niko uyu mwana wawe ndi kubona arwaye ikibwa giki niterwa n'imirire mibi kibwa n'indwara ki tutu ntukigira umwana ubu koko kibwa ni bwake nacuritse ubu rero uyu mwana wawe ugiye kujya umuhindura yuzuye irimo ibyubaka umubiri ibirinda indwara ndetse n'ibitera imbaraga kandi dudu ujye wibuka no kumuha wongera mu biryo ni ukuri wagira inshuti yagira wowe umuntu yari yishyizemo abantu ngo bamumanirije umwana kumva ari bwake kwa kanyarutoki muri aho kanyaruto nakubwiye kunywa inzoga kwawe kwinshi noneho zakuzengereje wananiwe no kubyuka mujyana ntabwo ari inzoga mbega umuriro mbega umuriro kanyaruto ufite mituweli se ngo nkujyane kukuvura koko mujyana nabyaye abana icyenda hano mu rugo hari abandi batatu nabyaye mu gasozi rwose nakubeshye nabuze amafaranga yo kubarira mituweli ara wajyana neza mubonye nanjye mwashyira ku rutonde rw'abafashwa izindi ngaruka zo kubyara abana benshi kanyaruto ngo harimo amafaranga 500 se nk'umujyanama w'ubuzima njye kukuvura mujyana icyumweru maze ndyamye aha ubona ayo mafaranga ni abanyakuye ahubwo niba uyafite wayanguriza namara gukira nkazayakorera nkayakwishyura kanyaruto nta mituweli kanyaruto icyo si igitundu cyajemo koko gayihangane
Ihangane ihangane. Kanyaruto bivuze ngo nta mituweli ugira. Kanyaruto. Supanete baguhaye ziri. Supanete. Ujyana. Bisiga byari bimariye inkoko. Iyo nararagamo nayibakishije ibiraro by'inkoko. Iyo abana bararagamo nawe bari baburaye bajya kwirobesha amafi. Kanyaruto ibizenga by'amazi ibihuru bikikije urugo ariko Kanyaruto ntuzi ko ibihuru n'ibizenga bikikije urugo ari indiri yumu butera malaria ngayihangana ubyuke ujyane kwa muganga ndabona nta kibazo cy'umuvuduko w'amaraso gihari hanyuma tanga ibindi bizamini kandi serivisi nifuza ko tubafasha numvaga mfite imbeho nyinshi nije kugira ngo mundebere ko naba nagasamye no kwipimisha ubwandu bwa sida nta yindi serivisi nifuza ko twagufasha ubwo nsanze ntarasamye naboneza urubyaro yego Ça va? Je suis là. Nari mfumbuye ndacika ku ishuri ndavuga reka nze nsuze mwero ni nago ninde ndite ngiye Niyo ngeze Umeze neza ariko Sha meze neza gusomye nari mfumbuye Je vais vous montrer comment vous avez fait. Ndetse ibisubizo byanagaragaje ko utwite ubwandu njyewe yewe ndandayemera ako sida mwibeshya ntabwo bishoboka murebe neza rwose muga murebe mu bisubizo ko mwaba mutibeshye mbabare ni byiza ko mubyakira kandi mugatekereza ko atari byo bibazo Je suis là. Humura ntakibaye humura ubwo wese ugira kwa muganga kandi bikamenyekana ku gihe turagushyira ku miti igabanyukana abantu bafite itera sida kandi mudashobora kubaho igihe kirekire ubuzima bwiza gusa hari icyo namwe musabwa kugira ngo ubuzima burusheho gukomeza ni gufata imiti birumvikana ku gihe ariko munafata indyo yuzuye mu bihe bihoraho bidahindagurika mugafata umwanya uhagije wo kuruhuka mukirinda ibiyobyabwenge cyangwa n'ibindi bikorwa byose byatuma ubwandu bwiyongera murakoze muga ngiye kuzana umwanya duje niyemera nawe azayipimisha amenye uko ahagaze ni igitekerezo cyiza boneze sheri sheri meze neza nyine hari icyo nashaka kukubwira ira nta kibazo nshaka kukubwira ko ntwite
Ngo? Shano shakubwira ko umva neza rero. Twebwe iwacu nago duterinda. Ikindi je nago nayitera akanyeshuri nkawe. Uranyumva neza? Ndabikunze cyane. Niko muhu. Kano kanya akanyina katuvugana. Wibagiwe urarusimutse kigo. Wibagiwe usibye ishuri. Wibagiwe undara mu maguru. Warangiza ngo ntago. Okay, ubwo nahitaraguye ku mashuka yawe. Sibyo? Ibyo ntibindebe. Umva rero nkubwire. Ntabwo nagusabaga nakumenyeshaga. Inda shatse na ibyara, shatse na namunyara. Urikumva? Ndabona utari kunyumva. Kandi ibintu byinshi bifite byo kuvugana nawe kuko naba ndi kwitera umwanya wanjye busa n'umwuka wanjye wose. Polisi iraza kubidufasha mu neza. Ngo muri saro tuganira. Ngwino muri saro ariko. Erega uratinyuka ukarya nta n'isoni. Uzi ko wanyanduje sida. Uzi ko wanteye induri inyamaswa wowe nta n'umuntu ukurimo wakubona uhagaze ubyimbye wagakobwa nyitegereza neza uhere hasi ugeze hehe ibyo gakobwa no kubona sida yafata ahita afata ni he eh ubu se ngiye wura rugasanga naba nyifite wana ntagenda mu handa nyifite iyo ubu yifite asa nyine nge uretse gato nta nibyo gufata ubuse ko marara yari kwishura umuntu w'umugabo ureshya gutya wanyibutse akari agashenze shakari kanda byivu ariko nayo nagafatiye ingamba ibihuru ngomba kubitema ibidendezi by'amazi nkabisiba ubundi nkarara muri supanete ibyo ntago bindeba ahantu unkwemera ko nta bwenge ugira uvuye muri toilette n'uduti tubiri nta kandagira ukarabe ugira urajuye turigere gutana karabye intoki hama hamwe macinya na sida bigufata wanyamaswa we genda kuri wese kuri wese Kuri wese. Haguruka. Kandi kituri kwa muganga. Umwana wanjye yari yishwe na bwaki kubera uburangare bwanjye sinakwemera rero kwicwa nanjye na sida kandi sinakwemera gukomeza kuyibyarira muga rwose mwumva bumvikana rwose cyane dufite rero uburyo butandukanye bwagufasha bigaterwa no guhisemo ndavuga uburyo bwo kuboneza urubyaro hari gukoresha agapira hari gukoresha urushinge hari ibinini hari gukoresha agakingirizo cyangwa gukoresha urunigi ubwo buryo bwose burakoreshwa kandi ubushakashatsi bugaragaza ko nta kibazo bugira biterwa gusa n'uko umuntu ahisemo urumva we wahitamo ubuhe ntakindi nagiye mva nakoresha sibyo agapira k'imyaka itatu ni igitekerezo cyiza ubwo rero uhisemo kuboneza urubyaro ni byiza kubikora natekereza n'impamvu kuboneza urubyaro nibyo ariko kandi no gukomeza kurushaho kwirinda kugira ngo ugire amagara mazima nabyo ni ikindi aho rero biragusaba gukomeza kwirinda ariko ukanarinda n'abandi niyo mpamvu twabateguriye utundi dukoresho muzakoresha mu gihe bibaye ngombwa n'udukingirizo turaguha ndetse turenze kamwe nk'ikimenyetso cy'uko bizakomeza muri ubwo buryo igihe wumva kwifata bigoye mukaba mwashaka agakingirizo kugira ngo murinde n'abandi mugabo urakoze